turagaruka kuri iki kintu kimeze gutya tubanze twinjire muri mituweli gatoya. Ntabwo nasomye iyi ntuza consumer price index y'ukwezi kwa kabiri yarasohotse kandi ngo ndebe hiyongeye hangahe, ariko still ibiciro biracyazamuka, biracyakomeza kuzamuka. Ariko tugatubanze tugire mu by'ubuzima gatoya, kuko nibwo RSSB yatangaje muri iki cyumweru yuko yinjije yakusanyije agera kuri miliyari 70 z'amanyarwanda kugira ngo mu rwego rw'ikigega cya mituweli, rwego rw'ikigega cya mituweli. Ariko ukaza gusanga nanone abagera kuri hafi 15% bo ntibarayigeramo mu bishingirwa. 15% ntibarayigeramo. Ni ikibazo cyangwa ni igisubizo? Mituweli ni igisubizo, ariko kutayijyamo ni ikibazo, kuko kugeza ubu ngubu hari uturere tugaragara nk'aho tukiri inyuma. Tugiye ku rutonde uturere dutanu turi inyuma. Utw'ikigali ariko nitwo tuza ku isonga mu kuba inyuma. Uturere dutanu turi inyuma, yego, ni Kigali. Kicukiro iri ifite 72.4%. Ubwitabire bwa 72%. Gasabo 74.7%. Nyarugenge 75.7%. Urumva 25.5% nta mituweli bafite. Musanze ni 79.2%. Nyagatare 79.3%. Iyi mijyi yose nayo iri mu yunganira isigasira umujyi wa Kigali. Mijyi ikurikira umujyi wa Kigali. Nemera ko umujyi wa kabiri mu Rwanda ari Musanze. Nkanemera ko Musanze iri mu turere uvanye mutwe Kigali yinjiriza igihugu amafaranga menshi cyane, hanyuma ikaba iya nyuma mu gutanga mituweli. Ikibazo ibuye rya mbere ritera abantu bashinzwe itumanaho muri RSSB. Kiriya ni ikigo kibitse imisanzu y'abanyarwanda ari iy'ubwiteganyirize bw'izabukuru, ari n'aya mafaranga y'intuza ya mituweli ndetse n'aya rama n'aya ejo heza. Ariko iyo gishaka kwimenyesha abaturage gica kuri radiyo y'igihugu gusa. Abantu bo muri communication muri RSSB, ese mugira ngo turacyari muri cya gihe cyaho radiyo yari imwe yonyine? Hano Kigali, umujyi wa Kigali, wenda wo ugerageza ugakora twa campaigns tugufiya cyane two gushishikariza abaturage gutanga mituweli tugufi. Njye ntekereza ko bagombye kubishyiramo amafaranga. Erega ikibazo abanyarwanda dufite ni imyumvire, ni mindset, ni ugusobanukirwa. Niyo mpamvu tugomba gusobanurirwa kandi mu buryo buhoraho, no mu buryo kandi buri innovative, amayeri menshi yo kugira ngo tubyumve tubigire ibyacu. Ni iki gifatika cyaba gituma uturere two mu mujyi wa Kigali tutitabira, ari naho hari amafaranga mu by'ukuri? Abanyamujyi buriya mu cyaro hari n'igihe bakoresha izindi ngufu zirenze iz'itumanaho. Harimo no kubakanga, harimo no kubwira ngo nimutayagira gutya tuzagira dutya. Ariko abanyamujyi ntabwo ibyo bintu bibazanaho. Ni ikibazo gikomeye, ariko ukaza gusanga nanone iyi ni imibare, ni imibare yo mu mpera z'umwaka wa mituweli. Bivuga ko mu ntangiriro z'umwaka wa mituweli, ubu bakagombye kuba bavuga ibingibi dutangira gutanga mituweli nshyashya. Dutangira gutanga mituweli nshyashya, abantu bakusanya mituweli nshyashya, bavuga ngo turi mu kwezi kwa gatatu, ku buryo mu kwa gatandatu abantu bazabivuje. Ni ibintu byoroheje ubundi, kuko nkurikije ikiganiro mperuka kubona ku bijyanye n'ibya mituweli, niyo utanze 70%. Utangira kwivuza. Ariko se byarasobanuwe abaturage bose barabizi? Nanjye nabimenye kwa gatandatu ushize. Basi mpamya yuko hari abaturage benshi ntanga kubona amakuru. Nanjye nabimenye kwa gatandatu ushize. Izindi ngingo izo tutavuzeho reka tuzihorere, tuzakomeza kugenda tuzisesengura gahoro gahoro. Reka twakire umutumirwa aho imfura zasezeraniye niho zihurira. Murakaza neza muyobozi, murakaza neza guverineri w'intara y'Iburengerazuba Habitegeko François. Murakoze cyane. Mufata microphone. Murakoze cyane kunyakira. Ndabasuhuje. Turakwikirije. Mu kivandimwe. Tukwemereye gusuhuza abaturage b'intara y'Iburengerazuba by'umwihariko. Bose uko bakabaye. Murakoze cyane kuba mumpaye umwanya n'uru rubuga
nkuko mubivuze mbanje gusuhuza cyane abaturage b'intara yacu y'uburengerazuba ndetse n'abayobozi bayo n'abahagenda abakerarugendo ndetse n'abateganya kudusura bose ndabasuhuje yego murakoze cyane bakunze barurire TV10 dore ikiganiro n'icyanyu by'umwihariko mu burengerazuba ariko n'abahandi mushaka kubaza ibibazo umutumirwa wacu mushobora kubyandika kuri ku mbuga nkoranyambaga za Radio TV10 nibiza no kudukundira dushobora kwakira telefone mu kanya turihutisha tubabwira ko guverineri Habitegeko François yabaye guverineri usanzwe yarari meya wa Akarere ka Nyaruguru muri uwo mwaka Akarere ka Nyaruguru kari kabaye aka mbere mu kwesa imihigo felicitations murakoze cyane yego uburengerazuba twizere ko akarere kazajya kaba ka mbere kazajya gaturuka iwanyu hari mu burengerazuba niko tubyifuza musanze turi kuganira ku bijyanye n'ubwitabire kuri mituelle de santé reka dufatireho Pascal tubwire uturere two mu burengerazuba two twifashe dute ariko na kamwe muri dutanu twa Mudu tanu kwa nyuma ntako mu burengerazuba nimo ariko ndabona no muri dutanu twa mbere ntarimo kuko dutanu twa mbere mu Gisagara harimo Gakenke harimo Nyaruguru harimo Gicumbi na Ruhango mwese mu kwibera mu hagati ntabwo navuga ko ari amahitamo yenda niko byagenze niko biri ariko turi guhatana kugira ngo abaturage bose bashobora kurwara babe bafite ubwisungane mu kwivuza abadafite izindi ubundi bwishingizi babe bafite mituelle bivuze nanavuga ko uyu mwaka wa mituelle dusa n'abawusoje mu by'ukuri twatangiye gukangura abaturage kugira ngo batange ubwisungane mu kwivuza mu mwaka tugiye kwinjiramo wa 2023. Ni ikibazo kirimo gusatira cyane mu migi niho twabonye ubwitabire bukeya ugiranyije no mu cyaro ariko n'ibyaro ntago ari hose bitabira cyane imbogamizi nyamukuru irimo yarabiye. Buriya ikibazo kijyanye na mituelle genge mvuga ko kijyana n'uburyo abayobozi bashyizemo imbaraga. Ntabwo ari ikibazo cyo kutamenya abaturage kugeza uyu munsi bazi akamaro ka mituelle bazi ibyiza byayo barabisobanukiwe ariko icyo twabonye ni uko ubukangurambaga bwa bundi dukora kubibutsa ni byiza ariko buriya nta n'umusaruro bugitanga cyane kujya ku kibuga mu isoko mu nsengero kubibutsa ngo mituelle ni byiza ni ngombwa ko tubibutsa ariko igikomeye cyane nabonye no kubafasha ahubwo uburyo bwo kuba babona umusanzu wabo mu kuborganiza bakeneye guherekezwa kugira ngo umusanzu bawibonere kugira ngo bawibonere kandi kugihe kuko hari igihe habaho nk'uburangare ndagura urugero nk'ubu twinjiye muri season y'ikawa so niba twinjiye muri season y'ikawa cyangwa se mu kinyarwanda tuyita season ikawa zeze abaturage bashora ku mashini aho bazijyana ugasanga umuntu abonye amafaranga iyo utamufatiranya aho ngaho ngo umwibutse tinyabona ayo mafaranga ubonye nubwo wenda uyu mwaka ufite mituelle ariko ejo bundi mu kwa gatandatu irabirangiye mu kwa karindwi uratangira ubundi bwisungane mu kwivuza ashobora gutekereza ko akiri amezi ugasanga ahubwo tuhuye n'ibibazo by'abasinze baguye mu iteme kandi bataragira na ya mituelle ni ukuvuga rero ngo umuyobozi ubundi aba agomba gutanguranwa akegeranya abaturage akababwira ati dore tugiye kujya mu season y'ikawa nta ngufu umuntu ushobora gukoresha kugira ngo ayo mafaranga ayatange ingufu ntacyo nta musaruro zitanga cyane kwa kundi mwajyaga mutangira abantu hari ibyo bavugaga ngo abantu baniga abantu bakabashyira ku munigo bagafata amahene yabo nta musaruro biriya bitanga ntawo icyiza ahubwo ni ukureba iriya ni imihigo twita nka season ariko noneho ukareba ukavuga uti bejeje ibirayi niba bejeje ibirayi reka nshyiremo imbaraga iki gihe bafite amafaranga noneho wamwibutsa ayo afite kuko twese uyu munsi umbwiye ngo
nk'ubu konje hano muri studio uvuze ngo shyira 2021 hano ku meza by'abantu barindwi tuvuge ntabyo nabona ariko nteguje wahembwe nahembwe ukanteguza icyo gihe ukanyibutsa icyo gihe biroro gavana bitegeko akoresha umusigo na 30 gwibutsa abadukurikiye ibihe turimo kubijyanye na mituweli ni igihe cyo gukusanya umusanzu cyangwa iki gihe yego iki gihe kuko umwaka wa mituweli utangira mu kwezi kwa karindwi no kuvuga ngo uwo dufite uyu nguyu uri kurangira mu byukuri noneho kwa karindwi kugomba gutangira imisanzu twamaze kuyitanga kugira ngo twivuze kugira ngo twivuze kuyo twatanze na navuga ko ubwo iki si cyo gihe twarakererewe twarakererewe gute kubera ko dutangira kare akaba yaratanze umusanzu we uyu mwaka akiri kare noneho igihe amaze kutanga ukamubwira ati tangira noneho nutora ijana urishyire mu kimina nutora 200 nugurisha igitoki nugurisha inkoko okay ugenda atanga make make noneho igihe kiragera akabasha kwishyura wa musanzu ariko atavunitse naho iyo bitinze nk'ubu ngubu nitwinjira mu kwa gatandatu mu kwa karindwi bizatangira kutuvuna kuko tuzaba tuyamusabira rimwe kandi ari imbumbe ari umuturage kandi ari umuturage ushobora kuba n'ubushobozi budahagije winjiza make make uyinjiza bitewe naho igihe cy'ihinga cyangwa cy'isarura kigeze nanone haziramo n'ibindi bibazo minerva z'abana kugira ngo buri umusanzu wacu nka radio TV tene ntutanze se tuzakora utanze cyane kandi turabashimira rwose hanyuma Pascal reka mbikubwirire onaya nabyo nakubwiye kuki governor Habitegeko François ari hano muri iki kiganiro uyu munsi kandi nkaba nakugejeje kandi nkaba nakugejeje ko tumufite yaranyarukiye ati uyu munsi dufite inama nyunguranabitekerezo ku iterambere ry'intare y'Iburengerazuba inama irabera Remigo guhera saa 8 yabaye ejo tukubona namwe ni umugisha kuri twe nyibona nakerewe tavuga intingo y'ino mu kiganiro dore Kigali bityo ntiwanagiye Remigo sinagiye dore uri Kigali ngwino mu kiganiro aranyemerera tubwire ibyavuye muri inama ukoresheje minota nk'3 murakoze cyane inama yabanze nziza cyane ni inama yahuje ibyiciro byinshi by'abantu batandukanye hari abakomoka mu ntara y'Iburengerazuba hari abashoramari bashoye imari hari ibyiciro by'abavuga rikumvikana abo bose twahuriye hamwe tubagaragariza intara uko ihagaze kuko ni intara bavukamo bafitemo imiryango bafite za business bafite ibikorwa tubagaragariza uko ihagaze ibyiza tumaze kugeraho ingora bayizi tugifite byose turabibagaragariza noneho tubagaragariza n'amahirwe amahirwe burya hari umuntu uvuga ngo ikintu cya mbere ngo ni amakuru hari umuntu utazi ko hari amahirwe runaka ahantu yabyaza umusaruro emwe no mu bibazo burya abahanga babibyazamo amahirwe cyane cyane y'ishoramari iyo ubashije hari ikibazo kabasha kukibonera igisubizo icyo gisubizo gishobora kiba gikeneye abakiriya abangana n'abafite cya kibazo nuko rwose amahirwe uburengerazuba ufite nayo n'amahirwe gutanga yes ikintu cya mbere ahantu Imana yaduteretse iriya ntara ni ahantu hatanga amahirwe cyane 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 ku bucuruzi bwambukiranya umupaka buriya igihugu cya Congo murazi ko duturanye n'intare ebyiri za Congo Sud Kivu na Nord Kivu y'amajyaruguru na ahantu rero navuga ko ni isoko rikomeye cyane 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 bikomoka ku buhinzi n'ubworozi ariko n'ibindi bicuruzwa bishobora kuba byakorerwa mu nganda zacu ni isoko rikomeye rero iyo ugiye kureba Bukavu yonyine na Goma buriya bafite abaturage batuye miliyoni zigera kuri 2 n'igice zisaga imigiyombi bari mu mugi utajya mu byaro badahinga batagira babandi batunzwe no guhaha so urumva kandi iyo urebye na uburyo uburumbuke bwa uburyo biyongera abaturage byibura 5% buri mwaka byiyongera okay so bazarya mpaka kandi urabizi kandi bazahaha bazahaha cyane cyane akaboga ni ikintu bakunda cyane bafite amafaranga bafite amadolari bafite umutungo kamere mwinshi bo rero
urumva bajya mu birombe bakabona ayo madorari ariko bakeneye ibyo kurya akavuga hanyuma se habitegeko François urwanda ko ari ruto akavuga koko tuzakomeza kuba n'inka tubagemurira ni ikibazo nyene ubwo ni nimwe muri challenge twagaragazaga uyu munsi ejo bundi ku itariki ya 16 tuzata ibyo twita isoko nyamukiranya mu paka rya Nyamasheke hari ni rya Rusizi ryuzuye tuzaritaha kuri 15 dufite ni rya Karongi nagira ngo ngubwire ngo usibye rya Rusizi tuzatangiza kuri 15 andarakora ikintu bita inka kigeze inka hagati 3,400 buri munsi w'isoko cyo bita umugobe izo ntumenye aho ziciye kuri muri isoko za Rugari muri Nyamasheke za Ruganda hariya ubwo ayo masoko yose wahuje inka 300 oya isoko rimwe ku isoko rimwe isoko rimwe rishobora kurigitiramo inka 300 umugobo umwe 400 ubwo twereke duhe imibare ya nyayo ku mipaka yose amasoko yose akicimpa ko ku munsi hagenda inka zingahe ntabwo mbizi neza maze igihe nkurikirana ariko iyo mibare irahagije ariko wumve gusa nk'iryo rya Rugari ryo narakurikiranye neza inka ingurube zigera muri 100 ihene inkoko amagi ibintu nk'ibyo mu Rwanda ku munsi yavuka inyana zingahe simbizi ariko nicyo tutarambye gukorenga cyangwa se jane kubone ari gukorenga kare ariko none icyo nashaka kuvuga ni ndago zigeze ku gihumbi niba bimeze gutyo akaba nta iza ngo isubireyo ujyanye 500 hasubirayo zinga tubanze tubigerageze oya nani ariko se zirahari kuki uyu munsi nta nka nyinshi tubona zijya kuri iryo soko kuki nta hene nta ngurube nyinshi kandi nta irajya yo ngitahe abantu bakavuga bati dukangura abantu korora tukajya muri ubwo bukangurambaga wajyamo bakakubwira bati twe korora nta kibazo dufite ariko ibiryo by'amatungo birava so kimwe mu mahirwe rero dufite yafasha ubwo bucuruzi bwambukiranya umupaka tukabona ibintu byinshi bihageje dukera ku isoko abakongomani bakeneye ni ukugira uruganda rw'ibiryo by'amatungo harwo dufite mu ntara ibyo by'amatungo biva kure noneho bikatugeraho bihenze ugasanga abantu ntiborora bya kinyamwuga bivuze ko nuwazororera hariya mu burengerazuba atabona icyo zigaburira kereka hari uruganda keretse hari uruganda ubu ducungira ku bworozi bwa za gishwati zimwe mu nzuri hahandi mu nzuri nka zirisha ariko ntabwo izo zahaza kandi ziriya nini z'umukamo nubwo nahubwo twohereza y'amata ariko nayo ntabwo twohereza yahagije so ni ukuvuga ngo hakenewe uburyo bwo kugira ibiryo by'amatungo hari noneho si amatungo gusa yendi nka ingurube dukeneye n'ibiryo by'amafi ubu ngubu kiriya kiyaga dufite uturere dutanu dukora ku kiyaga cya Kivu utwo turere dutanu iyo ugiye kureba ubu amahirwa hari yo korora amafi muri mu byo bita karerembo ya ababitangiye bari gukuramo umusaruro uteye ubwoba ariko none ikibazo ibiryo by'amafi biri kuva Zambia amahirwe se yo kuba byakorerwa mu Rwanda angana iki arahari arafite angana n'ufite amafaranga yo gukora urwo Rwanda abafite amafaranga iyo nyagira ni ukuvuga ngo abantu bose bafite amafaranga yo gukora uruganda hanyuma raw materials ibyo gushyira muri urwo ruganda ngo hasohoke ibyo ni inyigo zakorwa n'abahanga nge icyo ndeba ndavuga ngo amafi akeneye ibiryo noneho nibakora yabona nta muntu ufite amafaranga yo kugaburira amafi ngo noneze ujya kubikura Zambia yabura kubikura hanyuma gavana habitegeko iyo nama yeje mwarimo yitabiriwe n'abantu bangahe ni benshi ariko bakaba nko mu ijana gutyo umaze kubageza abahagarariye abandi amahirwe mwabagaragarije ni menshi arenza aya ngaya ariko aho tugejeje aha ngaha enthusiasm bagize uko mwababonaga uko babyakiraga uko bagaragazaga wenda ko biteguye kuyabyaza umusaruro byo bingana bite babyakiriye neza cyane babyakiriye neza rwose babonaga bibashimishije bari excited abantu bafite inyota yo gukomeza kubaza amakuru n'iki no gutanga ibitekerezo byari ibintu byiza kuburyo twafashe n'imyanzuro ku izo nama zajya zibaho kenshi
ariko noneho zikajya no mu turere. Okay. Twafunguye n'amarembo kugira ngo n'abashoramari n'abandi bantu batanga ibitekerezo mu karere runaka nabo babe bahura. Bosi wacu Jeune Nyagahene nyiri Teredis nyiri iki gitangazamakuru yarahari ko hari afite hoteli itegwa. Ntabwo yarahari, ntabwo yarahari ariko afite hoteli nziza nziza cyane Creo Kivu Hotel. Ni hoteli ubu ngubu ifite abakiriya benshi kandi bimena. Gusa se hirya no hino ku isi baraza tuvuga tutari ko buriya gaba nta bitegeko nibura buri kwezi yajyayo nka kangahe yakwa fordinga kujya kunywerayo nka kangahe ukurikije umushahara wawe. ntabwo biterwa na navuga ngo iki biterwa n'ikikujyanye. Hari igihe ikikujyanye kiba gihenze cyane kurusha icyo ikiri bumwe ikiri busohore. Yeah. Ariko ni ahantu heza rwose kandi n'abakitsi b'imena bacu barahajya bakayishimira. Okay. Nagutangariza ko ejo bundi hari abakitsi banakomeye cyane bahagiye banashima na serivisi. Okay. Serivisi itangwa twarabyishimiye. Pascal wari wagerayo? Ntabwo ndabona akanya. Nagiyeyo ku mashusho. Ubibonera kuri screen? Ntabwo ndabona. Niba arimo kutwereka kuri televiziyo? Yego ni yige. Ni ifite view nziza ku kiyaga. Yemba nabiyibonaga ko nuza kuri tweet za ministre Gatabazi. Ubushize ubwo baza. Ubwo baje bibajyaga. Ubwo baje bibajyaga yo barantsize. Jimmy na Jerome na Jabo. Reka tuzaje ku ifaranga ryacu. Yego. Twahembwe. Umushahara wuko tuzaba tumaze. Tuzagerageza nibyanga tunywe soda. Nibyanga tunywa amazi. Twinywe ikivu. Nibyanga duhamagaye databuja. Uko twikopera. Na bosi yabashyiriye imiyaga wa mugani w'abajije. Bakunzi ba Radio TV cyane ikiganiro cyitwa Habona twagize umugisha wo kuganira na guverineri ntara w'Uburengerazuba ni gace abari i Kigali. Nagerageje kumutumira muri zinduka kenshi ariko ntibyakunda kubera kudahuza igihe kandi abaturage bahariye mu Burengerazuba bumva Radio TV cyane. So tujye i Rubavu gatoya. Niba ujye dukurikira uriya mujyi uvugwamo ruswa nyinshi cyane, namwe mwemera ko ihari ku bwinshi cyangwa n'itangazamakuru rikabya? Ntabwo navuga ko idahari. Ntabwo ari paradizo mu by'ukuri. Ntabwo ari paradizo. Hari ibivugwa emwe no mu nama y'ejo hari abavugaga ati hari abantu baduha serivisi burya ruswa ubundi tuyimenye tukayibona ntabwo yungwa ntiganirwa n'ukuvugira hano. Ariko hari ibivugwa kandi nabyo umuntu atarenza ingohe. Hari biba bivugwa cyangwa se wanareba n'imikorere ukabona ko hashobora kuba harimo akabazo. Emwe wumvise n'umugitifu w'akagari uherutse waho uherutse gufatirwa mu cyuho yakira ruswa ngira ngo mwaramwumvise. So irahari rero. Ariko ikibazo rero iravugwa cyane noneho mu bahesha b'inkiko. Nabyo narabyumvise mbisoma no kubitangaza makuru. Ariko icyo navuga ni ukuyamagana. Muyifata gute? Irabahangayikishije, irasanzwe iroroshye kwirwanya. Iraduhangayikishije kuko ruswa imunga imikorere. Ituma mutagera ku ntego. Utekereza umuntu utanga serivisi tuvuge nk'ejo batangaga urugero rw'umuntu wagiye kwaka icyangombwa cyo kubaka amara imyaka ingahe ashaka kubaka inyubako y'ubucuruzi bakimwimye aza kugura inzu hano i Kigali ya miliyoni 800. Ayo abaje i Kigali kandi yagomba kujya i Kigali kandi yabanje Rubavu ni naho iwabo yari gutanga akazi kenshi yari gutanga akazi ku baturage yari investisiyo bifatika ku mujyi uzamure isura y'umujyi muziko ari umujyi wa kabiri wunganira Kigali so ni ibihombo byinshi kubera umuntu umwe gusa uri mu mijyi yunganira Kigali uri gushakisha secondary cities. No kuba bivugwa cyane ntacyo bimwumva bibangamiye kuwaba n'ubundi yarafite agatima ku bushora imari yakumva ko bavuze ngo Rubavu hariyo ruswa Rubavu runaka bamwe ikibazo Pascal none gafatira mu nzego z'ubutabera ariho bagombye kuba babonanisha wayiriye iyo sura cyangwa cyangwa itanze iyo sura
iyo sura ntabwo ari nziza ntabwo ari nziza ariko icyo nakubwira cyo iri guhinduka biri kugenda bigabanuka hamwe n'ubuyobozi bushya dufite uyu munsi muri Rubavu abantu banayitanga bitonde huko bitonde kandi ibyo nabyo tubifitiye ibimenyetso bifatika buryo serivisi igenda uyu munsi ibi uburyo ibintu byari byaradindiye ubona byatangiye ku byasoko rya Rubavu rigeze hariri kubakwa ikiciro cya mbere n'ejo twariganiriyeho nongere nasubiremo haracyara amahirwe yo gufatamo imigabane haba muri ikiciro cya mbere n'icya kabiri ubu ngubu babikorera nibo barifashe imigabane so nanjye nafatamo ariko na leta ifitemo imigabane cyane cyane hari aho byari bigeze ikibanza byo byarabariwe bihabwa agaciro imigabane y'akarere bivuga ko umugabane umwe wa buri uhagaze nko kuranganya ni make ni miliyoni 27 bakaguha aho gukorera muri iyi nzu ntabwo ntabwo ari ku bantu bakorera bashaka gukorera nuvuga ngo ububaye muri banyiri inyubako uburyo uje uha piyese ukaza gikodesha niko bimeze cyangwa uje mu isoko inyungu bayibarira cya mbere ni ukubaka isoko rikagira icya kabiri rero ni ibizakorerwamo sura mutsi ufite nawe uri umucuruzi ufite ibyo wacururizamo birumvikana ubufite aranga buri twatumye bafite ifaranga bahadutanga ahubwo tabivuze byarangiye kuko urumva niyo isoko ryose ryaba abantu bari kodesha wowe warashyizemo imigabane wa buri muri banyiraryo ukabana dividende ariko nanone iyo batanga aho gukorera ntabwo wakwibanza so gavana bitegeko imipaka yarafunguwe twari twanagiteguye mu byo tuganiraho ku makuru yaranze iki cyumweru tureba ese ubuzima bumeze bute nyuma y'ifungurwa ry'imipaka biri kugenda nyine bimera neza turashima imana ko iki cyorezo kigenda gitanga agahenge kikatuma abantu babasha gukora hari bizinesi nyinshi n'ibikorwa byinshi byagendaga gake ibindi byarahagaze ibindi bicumbagira ubu rero navuga ko bigenda neza ariko nubwo yafunguwe n'ubundi kuri kiriya gice cy'intara yacu imipaka na Congo buriya n'ubundi ntabwo yari ifunze burundu turabizi twajya ntabwo yari ifunze ibicuruzwa byaragenda byarambukaga n'abantu ku mpamvu zifatika baragenda icyagabanutse buriya ni umubare w'abambuka kubera ko mbere byari byemewe gukoresha jeto icyo bita jeto ku baturage baturiye hariya akaba yakwambuka adakoresheje pasiporo cyangwa jeto ibimeze ite ni agapapuro cyangwa se akantu baguha kagaragaza ko wowe usohokeye wa hariya Rubavu ukambuka bitarinze ko yenda ukoresha pasiporo cyangwa buri munsi bakakaguha buri munsi buri munsi okay ariko rero kubera nyine kugabanya umubare w'abantu bahaca byaje kuvaho baravuga bati hazajya hambuka ubwa mbere bikaze hambukaga abantu bishyiraga hamwe bagatuma tuvuge tugashyira hamwe ibicuruzwa tukabiguka bijyana tuza gusangamo n'ingorane umuntu wabijyanye akabanza kwicururiza ibye byarangira akabona kujya gucuruza iby'abandi noneho haza kubaho ko uwo ari we wese ashobora kwambutsa ibicuruzwa bye ariko noneho cya kibazo nanone cya resepasi hariya hari umuntu ushobora kwambuka nk'inshuro esheshatu ku munsi uko yambuka bateramo zigashira vuba kavuga bati ibi nabyo biraturemereye kuko kuyishaka ni amafaranga so dutangira ibiganiro n'abaturanyi bacu by'uko jeto yasubiraho ku ruhande rw'u Rwanda uwo mwanzuro warafashwe uyu munsi abakongomani bavuze bati jeto nta kibazo natwe nta kibazo kugeza ubu ntibarayemera urujya n'uruza rungana ruterwa ariyongereye nibura baragenda ariko si nka mbere ubwo bagendera kuri resepase kuri pasiporo zizuzura vuba baka izindi hanyuma ikindi abaturage batubwiye ko kugira ngo bakwemerere kwambuka bisaba kuba ufite icyo bita permis de séjour icyo cya permis de séjour ubwo turi kumwe nawe wakidusobanura uko kimeze permis de séjour kugira ngo abantu bayumve
ni icyangombwa buri ibahantu hose ni icyangombwa gihabwa umunyamahanga wifuza gukorera hano yego ku buryo buhoraho ni ukuvuga ngo niba ngiye gucururiza Kongo kandi ntari umukongomani baguha iyo permis de séjour iragurwa yatangiye ngirango ari amadorari 40 ubu ngubu ngirango bashyize kuri 40 amadorari 40 ku mezi atatu ubu rero bashyize mu biganiro bigenda biba kubera ko bamwe bavuga ati ratubangamiye niki byashyizwe none ku mwaka ku madorari 30 urumva hari icya 30 ku mwaka okay bashyizwe imyaka myinshi ari imyaka yashyizwemo ariko iyo ngiyo ni cyangombwa gihabwa umunyamahanga ukorera ahantu atarumwe nagiye atarwa undi ukora ta iyo isabwa abanyarwanda bajya hakurya bakamara igihe yego hari abafite amaduka burya hari abafite ubucuruzi buhoraho ntabwo ari kimwe na wawundi tuvuge upakira ibintu akagenda karaba abaturage rero baduhamagara babitugera benshi nkumva ari ikibazo kiremereye ariko nkurikije uko kitubwiye banza kitaremereye umuturage usanzwe yakenera se permis de séjour utari burare utari kujya ubu ni usanzwe nta ikenera ariko hari ugera gutya akavuga ati ba insabye twabivugana n'abavandimwe bacu bo hakurya bakavuga bati ibyo ngibyo ayo makuru we are not sure nihagira uwo bayaka atagombye kuyakwa muzaduhe iyo raporo tubikurikirane babitubwiraga umunsi mupaka wari wafunguwe kuri umunsi bishobora kuba byari bikaze ese biracyakaze cyangwa nta makuru mufite ntabwo navuga ko bikaze kuko nta ushaka kwambuka none ngo bimubere rwose imbogamizi keretse ndagize icyo kibazo cy'ubushobozi ariko ubundi turabafasha akaba yakwambutsa ibicuruzwa bye gusa hari abantu bashaka gukora yo ku buryo buhoraho kandi badafite iyo permis de séjour rero biratugora biratugora icyakabiri ni babandi bajya gucuruza detail hari ukuntu burya ngo bitemewe gucuruza detail mu gihugu cy'abantu udafite permis working permit yawe yego akavuga bati ibyo rwose ni iby'abenegihugu nibaza n'ibintu babiranguza abakongomani hanyuma babone amadorari bigaruke cyangwa n'uwari ushaka kuhakorera ku buryo buhoraho kudandaza urasabwa permis de séjour cyangwa n'uwari n'uwashakaga kugira ikindi kintu hakorera akaba yabanza kwaka icyo cyangombwa ese kimwe mu bintu uriya mupaka waruzweho cyane n'abanyeshuri nanone bambuka bagiye kwiga bajya kwiga muri iminsi ya twari turi mu gihe b'icyorezo ntabwo kwambuka byari byoroshye byaragabanutse ntabwo byari biboroheye mu by'ukuri ntabwo byoroshye ntabwo mbona benshi bagenda bagiye kwiga hari amahirwe ko byazasukurwa ntabwo ntekereza ko igihugu cyacu ntawe kibuza kujya guhaha ubwenge n'ubumenyi kandi Kongo ni n'igihugu tubanye neza ntabwo mbona wifitiye ubushobozi nta kibazo rwose mu bagenda nta kibazo hari inshuti zanjye ziga zijya zimpamagara iyi ni Radio TV 10 kuri icyo kiganiro cyitwa ahabona twagize umutumirwa rimwe na rimwe tujya tugira amahirwe tukagira abatumirwa mu kiganiro ahabona ubundi ni ikisesengura amakuru y'ingenzi yaranze icyumweru ubwo rero iby'umupaka biri mu byo twari turi buganireho abitegeko François Gavana w'Uburengerazuba bituganiriyeho reka turebe nta mwaka urashira ndatekereza amatariki urayibuka igihe nyirugongo yarukaga imitingito ikangiza Rubavu ntabwo urashira iragura urashira ubuzima bumeze bute kubagizwe ingaruka niruka ry'ikirunga n'imitingito murakoze cyane birumvikana ingaruka zigira ingaruka zigira ingaruka ntabwo ari nka mbere hari abahungabanye niba wari waruyubakiye akazu kawe waratsinguzanyo shoyemo ubushobozi munsi umwe ukagira gutyo ukabonera senyutse ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye burya ingaruka ziba zihari kandi zimara igihe kirekire nubwo abantu yenda bagerageza guhangana nazo kugira ngo ubuzima bukomeze ariko turacyabona nyine abagizwe ingaruka abasinistre abasenyuye batarubakirwa ni bangahe mubare ntabwo ngufite ariko hari abo mwubakiye barahari n'abangahe
n'imiryango ingahe iby'imibare ndandirinda kubijyamo kugira ngo ntaza kuvuga ibitari byo ariko ndabizi ko hari abantu tugenda dufasha hari n'umudugudu ubungubu rwose wuzuye mwiza uzajyamo imiryango 120 kandi abo nabo ni prioritaire okay hanyuma ya mihanda yari yasadutse narayisanye ere atwarayisanye amatiyo y'amazi yari yacitse ariko hari bitarasanwa nk'amashuri hari ishuri rimwe ritarasanwa tunakireba niba no kuri sana byadufashe cyangwa ryakwimuka bitaro nabyo araho igice cyangitse uko rero hari ibyo bikorwa remezo rusange byagiye byangika ni nako imitungo myinshi y'abaturage nayo iri muri iyo nzira yagiye yangira ibitaro bya Gisenyi ejo twabonye inkuru yuko bigiye kwimuka bizimu cyahera bira ahantu hahora imodoka zigomba bira ahantu biri muri rompo nibyo hari ahantu so sibye ko binashaje kandi twifuza no kugira ibitaro byiza bya cyane ibitaro biri mu mujyi wa uri mu mijyi yunganira Kigali ku bwanjye rubavu no mu mujyi wa gatatu mu kuba umujyi hano buriya n'induza n'ibitaro bagashyizeho byagombye gukora ibitaro bifite serivisi nyinshi ku buryo nabo hakurya baza kwihivuriza kugira ngo iyo niyo ntumbero n'ubundi dufite niyo ntumbero hari umushinga rero kuba twakubaka ibindi bitaro icyo navuga nuko aho byakubakwa ubu ngubu harabonetse ndetse abakora basuzuma abajyanye n'ibijyanye n'ibikorwa remezo by'ibitaro barahasuye n'abayobozi barahasuye barahashima hari ubu ngubu icyo bita inyigo yimbitse iri gukorwa emwe n'abazatanga ubushobozi hari ibiganiro bihari ku buryo navuga ko ikizere ubona gihari cy'uko tuzagira ibitaro byiza ni hari rero muri rugerero bizimuka bive hari amuvuga bijye muri rugerero ariko hatabayeho kurena none ari ahoraga impanuka rugerero aho biri nta mwaka ushira batahagoye ni mwira babyita mwirango aho imodoka zimanuka zirenga so hanyuma gavana w'intara y'Uburengerazuba intara muyobora ifite akarere gakennye cyane kurusha utundi mu Rwanda akarere ka Nyamasheke EICV ya gatanu ubushakashatsi bukomatanyije ku mibereho y'ingo bwa gatanu bwagaragaje ko abaturage ba kariya karere 59 n'ibice ku ijana bari 39 69 n'ibice bari mu musimurongo w'ubukene ese hari ni iki kirimo gukorwa kugira ngo ubukene bugabanuke Nyamasheke biraduhangayitse abaturage umva 60 hafi 30 kwijana nibo bifashije yes niyo ugiye kureba mu bukene bukabije ibyo twita ubukene bukabije nabyo biri hejuru 41 kwijana bari munsi y'umurongo w'ubukene bukabije extreme poverty yego so ni ikibazo kuko abaturage bahariya babayeho muri ubwo buzima ntabwo ari ikintu cyatuma uryama ugasinzira neza ni icya mbere rero ni ugukomeza gusesengura impamvu ziri kubitera ubundi iyo ugiye kureba akarere ka Nyamasheke mu buryo bw'amahirwe wakwibaza impamvu bimeze gutyo ni akarere gaturiye imirenge myinshi ikora ku kiyaga cya Kivu ni akarere gakora ku mukandara wa Nyungwe na karere navuga ucamo ugiye Rusizi uciye Karongi kuri amuhanda mushya wa Kivu Belt gahuza mu by'ukuri uturere tw'udusirimu cyane Rusizi na Karongi ariko turacyareba impamvu zishobora kuba zibitera zishobora kuba ari nyinshi ariko facts cyangwa se uko biri ko nuko barakenye n'arazimenya koko impamvu koko bite ubwo buri yakirare ni nacyo kiba gikomeye cyane kuko rimwe na rimwe ari giye izukeka ziwatarizo watanga n'umuntu gatanga utariho buri ni niho ruzingi iyo wazimenye ubundi kibazo kiba cyakemutse wazimenye ugavuga ati dore kibitera ni iki icyo wakihambira
ariko kimwe muri ibyo hari biba biri gukorwa kugira ngo turebe ko twagabanura hari ibyo tuzi ukora byanze bikunze bikaba byafasha abaturage hari ukunoza ubuhinzi hariya muri kara karere ngira ngo ubu ngubu leta yanabahaye nkunganire kwishwagara ko hari agace kanini gafite ubutaka busharira kongera reka mvuge ngo ikigamijwe ni ukongera umusaruro ku butaka buhingwa icyo ngicyo turi kugikoraho hari kunoza no imicungire ya gahunda zikura abaturage mu bukene hazira za VUP hari ukubaha ibikorwa remezo by'ibanze nk'ayo masoko twavugaga na amahirwe niba tuvuge abaturage buri rugo rubashije korora ingurube ruharuzi ko rufite isoko hafa aho ngaho hakurya hakurya aho ngaho so nibyo rero turi kugenda dukora turatekereza ko ikindi cyegeranyo n'igisoka hari ukuntu bizabyaragabanutse ariko byo ni urugamba tugomba kurwana gavana bitegeko twambuke ikirega cya kivuho gato tujye gukirwa cyankombo nkombo bya bishororwa byarashize nkombo muri season ishize yahuye n'ibibazo yahuye n'ibibazo buriya ni naho hagize bundi twagize umugisha mu naracu muri season irangiye gihembwe cy'inga kirangiye twagize umugisha ukubona imvura nziza imyaka irera ariko nkombo yo iragenda igira amapfa rero turi gucungira kuri isezo kugira ngo idatucika kigihembwe cy'inga ariko bahuye n'ibibazo kandi buriya ni ikirwa gituwe gifite abaturage basaga 21 urumva ntago ari abantu kilometero kare imwe hariho abantu bangahe ucucike se ntabwo nyifite aka 21 ku kirwa kigize umurenge umwe no murenge umwe ushobora no gusanga ariwo murenge utuwe ufite abaturage benshi ukwemeye hano mu mujyi oya buri ubucucike bwinshi buri Rubavu buri mu karere ka Rubavu ariko kubera umujyi ntekereza ko ari ugubera n'umujyi noneho washyira ko karere ko umurenge w'icyaro kandi ufite abaturage benshi so aha hanyuma ya hoteli nako ya guest house iracya ibyatsi bigeze he bimeramo birayo ku nkombo mujye mwihanganira urwenya rwanjye ndabizi ni ikibazo ntabwo irakora nta gahunda iraboneka ni imwe mu mishinga duhombe mu byukuri mushire mu ka kaminuza se abantu bari kubyika kuko ari gihe ushobora kuvuga ngo reka nsabaganye ndebe icyo nshyira aha hantu ugasanga nanone urongera amakosa kuyandi no kwitonda ariko na ntekereza ko hari ibiri gutekerezwa bashobora no kuha inzego z'umutekano zikakoresha ubu harimo polisi idufasha polisi mu nzu y'agaciro ka miliyoni zirenga 200 ntabwo ihashyize igikorwa kidasanzwe nko kwa trainingira ariko ni abaturage abashoramari bo barahatinye ni mu baturage buriya niko bimeze kuko iyo baza kuba barakunze baba baragiyeyo bitekereje rwose kuyihashyira tujye mu mazi hagati cyane ubwato gutwara abaturage hari ubwato perezida ahaye bari abaturage ba nkombo buracyahari cyangwa bwarashaje babahundi amakuru mashyashya hari ubwato bwaje gusaza hafata umwanzuro wo gukora ubundi bubiri mbonereho no kuvuga ko ubu ngubu dufite n'uruganda rukora amato kuko babukoze na abantu bahari Karongi bari gushyira uruganda ruzajya rukora amato nayo ni umushinga mwiza uzadufasha mu bwikoreze hari mu Kivu harabavuze bati ubwo haje Kivu Belt uramuhandanya kwa Perezida wa Repubulika haye abaturage begereye Kivu hari uturuka bavukagera Rusizi ngo amato agiye kubura abakiriya yego kuko ingendo zo mu mazi burya zirahenda zirahenda kandi akenshi zigatinda ariko ntizangiza ndavuga nk'ibicuruzwa kuvuga ngo imodoka ya nuza uruganda rurarwenga inzoga nirwo rubyungukiramo kurapakira kwe kubera bya byato binini bipakira ibintu byinshi uruganda ruzajya rubikora rurarwa cyane ahubwo byaba byiza bahashyize n'ishuri ryigisha gukora amato nk'uko wabonye hari birahari byose birateganije muri uwo mushinga
ndetse no ku training abatwara ubwato buriya benshi bavuga ko nta na permis bafite nurwikorera nurwikorera ariko bari gukora ibintu hari ni hotel y'inyenyeri 5 ubu ngo bigiye kuzura batubwiraga ko bigenze neza mu kwa gatandatu mu kwa karindwi yaba yatangiye gukora iby'ishuri na permis ro kumaje ho byo ibyo gutwara ubwato ariko police ni ikoresha ibizamini nibyo kugeza ubu nta gahunda yari ariko nta shuri rihari ngira ngo bajyaga kubyiga handi ariko bazajya babyigira ari president ubwa bwato y'abaturage ubwo bwa kabiri barimo kubakana none ni inkunga ni impano ye eh ni impano abanyinkombo iyo bagendamo ntibishyura birumvikana abantu bazabyiga barebe kuko kutishyura ubwato ntibunywa amazi nubwo bugenda mu mazi so no kuvuga rero ngo kuba burimo na toilette birimo no kuvuga ngo ese ahubwo no kureba ngo ntiparika ku muntu yifashisha icyamba ni iki wakwishyura kitaremerera abantu icyo rero kizigwaho so in radio TV 10 gavana twaganira bukera bugacya tukanabacura reka turebe niba twagira abaturage nibura twakira reka turebe Hanyuma ku kigwingira nacyo turakimubazaho mu kanya Ngororero iri muri mu burengerazuba niyo ya mbere mu kugira abana benshi bagwingiye Nyabihu nayo ni yaho Rutsiro naho ni yaho ya urabona ko mu turere dutanu harimo tubiri nako harimo dutatu two mu burengerazuba mu kugira abana benshi bagwingiye kuri telefone ntabwo bira telefone tukabwise nimero bahamagaraho 07 batubwiye gatoya kuri ibyo kwimura ibitaro bya bari babitubajeho yabivuze hanyuma Jean Tuje Muhoma na Timiri w'icyumweru kiza natwe muri Nyamagabe batunga ava mu isoko yacu ajya mu ntara y'uburengerazuba guverineri ntabeshya hajya inka nyinshi okay good telefone neza uyakire ko turebe ibyo batwandikiye kuri Twitter hagati mwaba muvuga kuri kira kibazo kigwingira kuko karere ka ntabwo ari karere kamwe gusa Ngororero niyo ya mbere ifite abana 50 reka mvuge 50 ibice byihorere ku ijana bagwingiye yego Nyabihu 47 ku ijana hanyuma Rutsiro 44 karenga ku ijana biracyari kibazo rero gavana kibazo ni kibazo kiduhangayitse cyane kibahangayikishije gusa nka Nyabihu yakoze imbaraga nyinshi ese imbaraga nyinshi mbere niyo yari ya mbere ifite 59 ku ijana ariko biri kuri 46 n'ibice 7 ku ijana bivuga ko bishoboka ko no kubimuraho ubuntu wihaye igi ndetse urebye nka Karongi yo buriya mikoro muyikizeho murakoze urebye nka Karongi yo yanateye intambwe kuko yavuye kuri 49 ugeza kuri 32 niyo yateye intambwe ndende ni ibintu rero bishoboka mu kugabanya muri iyo myaka 5 urumva bateye intambwe ifatika nubwo nabyo bikiri hejuru ariko nagira ngo nkubwire ko ni ibintu bishoboka so tumaze iminsi rero iki kibazo twaragihagurukiye n'abafatanyabikorwa bacu twakoze inama zitandukanye n'ibyiciro madini n'amatorero tukareba ndetse naho twavugaga tutese ubundi kugwingira byo uwagwingiye byo biragoye kumugarura ariko gukumira uyu munsi dukukumira kimwe mu ngamba tubona zafasha gukumira ni ukwigisha abaturage uburyo bw'imitekere kuko ikibazo cyo kuvuga kibiribwa cyo rwose gifite uruhare ruto cyane kuvuga umuryango wabuze ibiribwa n'imboga ariho ziva zaba zirete n'iki muri kara gace wahindukira ukabona imibare ingana kuriya so bigutera kwibaza ariko noneho
ese izo mboga barazitegura ese cyo kivu kitumara cyane cyane bishingira ku kuba mu mubiri w'umwana protein ari nyeya protein kurusha imboga usibye ko nyine n'imboga zibuza karwara zabwaki n'ibiki bikurura bikiganisha ku kugwira bijyanaho ngaho n'umwanda ndetse n'umwanda ziriya nuza ziriya bazituki isambaza zirahenze abaturage ntazo babona zirahenze se ntabwo zihe nubwo zahenda nibo baziroba ariko abashaka kuziroba ahubwo akagurisha zose bafite amakoperative araroba ariko ashatse zo kujya kurya mu rugo ntabwo yazigura ahubwo ikibazo akunza amafaranga yibagirwa abana kibagirwa abana icyo nacyo kiraha kuko kiro kiro kigura muri bitatu kuzamura hari n'igihe biba bitatu ni bibiri ni bibiri Ni menshi. Bibera ikibazo arareba akabona ni benshi akabona ntiyaziha abana. Noneho ahubwo agahitamo kwishyira mu mukavu kavunja akareremba naye na mafi asanzwe manini. Ariko mu by'ukuri ntabwo navuga ko ikarangi bakoresheje iri ibanga kugira ngo bave kuri za 44 bajye kuri 32. Erega kiriye biriya bibazo ubona byose bibangamiye abaturage. Ni imyumvire ariko imyumvire ku nzego ebyiri imyumvire mibi ya mbere ibigomba gukemuka ni abayobozi icyo kibazo kugiha uburemere hello okay agiye kugura network ntabwo amwemereye ibutishe ugisoze yes imyumvire ya mbere igomba gukemuka ni umuyobozi ugomba kubyumva kumva ko biremereye kumva ko niba abana bangana gutya bagwingiye kandi ari ikintu kitavurwa ari igihombo gikomeye kugihugu ntikivurwa iyo umwana arengeje imyaka ibiri atarakira kugwingira biba birangiye n'ubwonko bibigiraho ingaruka yego so urumva rero kiraremereye so umuyobozi akabanza akacyumva noneho ucyumvise kumvisha abaturage bishobora kugorana ariko byakunda noneho iyo cyumvise ushaka n'amaboko abafatanyabikorwa barahari twarabega tuti niba tuvuge abana bagiye mu irerero ry'abana bati ibyo twita ECD uwo mwana arya neza uwo mwana agira isuku kuko n'umwanda nawo burya ngo ikibazo kiremereye kubi umwanda utera inzoka inzoka zikarya ibyo wa mwana yari gutunga umwana cyangwa se akarwara impiswi akadindira umubiri zose zikajya zigendera yego no kuvuga rero ngo uwo mwana wagiye muri iryo rerero afite amahirwe menshi yo kuta niba atagwingiriye mu nda yo kutagwingira noneho tukareba tukavuga se niba tuvuge mu gace ka za Rubavunya biho hariye ADPR yonyine ifite amatorero 600 ubwo ni indembo 600 oya uyibara mu ndembo my friend ururembo ni ikintu kinini cyane ururembo ni kinini itorero ni urusengero urusengero 600 eh ariko urusengero around rufite urusengero ruhe catchment cyo twakwita nka catchment rayon de d'action aha so allo bara allo mwirewe yego neza najya ngo ndumutuye mu karere ka Rubavu witwa nde ndumutuye mu karere ka Rubavu najya ngo mutubarize gu ingaramu tuzijyanye na n'umuterwa n'abuzukuru ba shitani kuko bimaze gufata indi ntera abuzukuru ba shitani na nanza kukimubaza nzi ko byarangiye ko wa mu dipuzi birakomeye noneho rwose abantu barakubitwa buri munsi baramburwa ibyabo abantu baragwa no kujya mu nzu hakiri kare kubera ikijyanye n'umutekano wo kwamburwa ibintu no gukomeretswa urakoze cyane urakoze nana kihoreye nka nada ese ko yajyanye na dipuzi wawe turakira n'undi telefone neza nta kibazo turayifata yes 0788 31 79 19 so ikimwe kigana iyo hejo twarakiga nejo twarakiga radio tv tena lo mwiriwe mwiriwe neza hello network nkeya ya so ejo mwakiganiriye ho nk'ikintu gishobora kubangamira ibyashora mari yego twarakiganira ariko sinaba gusa tumaze iminsi tukiganira nibyo nari ntangiriye ku byiciro by'amadini n'amatorero twaganiriye tukavuga ngo buri torero byibura rishyizeho irerero ry'abantu abana 20 abana 20
ariko SADPR gusa n'urugero natanze hari Kiliziya Gatolika hari abadivantiste hari Islam abanyamadini n'amatorero twaganiriye bose bababajwe n'iki kintu n'irikwinjira kandi bigisha ngo roho nzima mu mubiri muzima. So rero burya ikibazo cyatangiye kukubabaza burya ni byiza cyane igisubizo kiba kiri mu nzira. Twaganiriye n'ibyiciro by'abagore batowe inzego zatowe z'abagore, twaganiriye n'ibyiciro by'urubyiruko. Ejo twakiganiriyeho n'abakomoka mu ntara y'Iburengerazuba. Ni ikibazo kiduhangayitse cyane kandi ntekereza ko rwose iki kibazo ntabwo twicaye imyaka 5 tuzareba bigomba kuba byahindutse. DHS ikorwa buri myaka 5 bigomba kuba byahindutse. Arateganya kurwanya abantu batuka muri Kongo n'aba ngabo baza bateye igihugu gute mu minsi iri imbere ko mbona ibintu mu minsi yashize byari bikomeye ari kubigenza se kugira ngo ashyire akazi umutekano. Okay, wakoze cyane wagira ngo se si ikibazo. Reka twakire n'undi Radio TV tena n'ubwo nyumvise neza turakikubwiye. Okay, nako araza reka dusome n'ubutumwa bwa Loise Muhire ati murahonejejwe no gukurikirana ikiganiro na guverinoma nagira ngo mutubarize twe abakoreye akarere ka Nyamasheke ibikoresho by'amashuri butwahuwe abagemuriye abakoreye akarere ka Nyamasheke ibikoresho by'amashuri butwahuye namwe gabana akarere kemera ko kazaba kakemuye ikibazo cyacu mu minsi 33 ku munsi wa 33 akarere karaduhamagaye aho kutwishyura badutuma ngo aho amafaranga twuwa twishyuza akomoka ngo ni abo tuberemo imyenda. So ikibazo cyangwa cyumvikana neza ariko niba mu gihe na cyumvise nzuga minota 5 gavana ubwo uratubwira no kumutekano muri rusange umutekano babantu bajyaga baraswa babacoracora ntabwo duheruka amakuru mabi banza mwarabikosoye. Turasenga Imana ngo bibe byakosotse burundu. Ese imipaka yafunguwe uri hari uwa Kabuhanga n'abarafunguwe? Yego. Okay, kuraswa bizagabanuka. Kuko bitwazaga kunyura muri panya bitwazaga ngo imipaka irafunze. Nibyo. Ariko ni ikibazo cyabo gifitishe. Bona, ntabwo mpishingiro fraud. Yego. No gucoracora. Ariko abaturage basanzwe kuva Bugeshi kugera kuri Petite Barrière, kuva Kabwanga ugera Petite Barrière ni ibirometero 37. So, niba rero tuvuga ngo mvuye guhinga fite igitoki cyanjye kinyamunyo ndashakamo ibihumbi 5 so kujya gukata hariya iriya nzira yose gifite n'uburimiro ubwo. So icyo rero turakizi kandi inzego ziri kukiganiraho uburyo bakoroherezwa bakaba babona ikindi cyambu none ariko gica habazima ntabwo turi kuvuga abacoracora cyangwa bambutse iyo nzira izwi abacoracora bo bazagarana nijoro ari no mpamvu ingabo z'abarasaga urumva saa 8 nijoro muri kirakebaya ntumenye kandi hakurya hari umwanzi ni nacyo bari bakubajije ngo uteganye iki guhangana nabo batera u Rwanda buriya gavana ni umuntu ukomeye umutekano w'intara uri mu maboko ye urumva umutekano w'abantu n'ibintu byaho niyo nshingano ya mbere ariko ntabwo ari giye gukora genyine ari inzego inama y'umutekano y'intara sase wiyobora. Yego. Abuzukuru ngo ntibirara abuzukuru ba Sekibi abuzukuru ba Sekibi urumva ntabwo bajye bashyira mu gara abo ngabo ni imwe muri zangaruka z'umuryango ufite ikibazo. Icyo nacyo twakiganiriyeho biva mu muryango ufite ikibazo. Bari abana bose bari mu muhanda, bari bose bagwingira, abana bataye amashuri. Iyo ugiye kuri 80% usanga uwo muryango ubayeho nabi, ubanye nabi mu makimbirane. Ibyo rero twaravugaga ngo yenda uwafixa, uwakemura ikibazo
cy'umuryango kabaho neza ufite ubushobozi kandi utekanye kandi abaterwa ibyuma byo ni ibintu oya ubwo izo ni ingamba zigezire kirekire ariko hari ingamba izo mu gihe cyo ingamba zo kuzimya umuriro eh zo zirahari nibyo twavugaga mu mutekano nicyo tuba tuganira kandi koko barahashyijwe bashobora kuba batararangira ariko barongeye babyutse umutwe ubwo ingamba icyo mwari mwakoze cyagiye mwakongera mukagikora rwose operation ntabwo tuzaruhuka nuko byica ryashoramari umutekano abantu bagatinya kugenda na smartphone oya abantu bagomba kubaho batekanye rwose hanyuma icya yanyamaswa cyangwa za nyamaswa ziryinyana bimeze bite byaragiye gishwati kirana cyangwa kimukire musanze Yeretse kuri kinyana y'umusanzu. Kira nacyo twakiganiraho ku buryo bwimbitse. Ni ikibazo koko kuko ziranzuri zifatanye na parike. Kandi parike ntizitiye. Ubundi rero baca n'umugani burya ari umugani bavuga ngo hari amatungo ikirura kirahagwa. Ni ukuvuga ngo amatungo ya akurura ibirura kuza biriya rero ingamba zimwe mu ngamba zafashwe zikomeye nuko twararebye dusanga ni inyamaswa irya inyana izo nyana ikazisanga mu rwuri ziterageraho ngaho umwanzuro twafashe nuko aborozi bubaka ibiraro by'inyana bazita impongore hari abayita uruhongore hari abahita ngo n'ingombe ingombe nayo ibaho ni y'umutavu iyo iba mu rwuri uruhongore ruba mu rugo ariko ingombe ukurura ari inyizi ni ibyatsi barakagona nka kamwe k'abazamu b'imiceri uruhongore rwo rushobora kuba runasakaye yego n'amabati twabaye n'uburyo rugomba kuba rwubatse rukomeye ku buryo yanyamaswa itaza ngo isangemo inya ntabwo zirya inka nkuru kugeza uyu munsi icyo rero turatekereza ko kizaba igisubizo ku ruhande rw'abaturage ariko hari n'uruhande rwa RDP nayo twasabye ko izo nyamaswa niba zarabayemo nyinshi bazirebe ukuntu bazigabanya bakazijyana muri pariki bafite ibyo bita live traps cyangwa se imitego izifata ziri nzima itazica bakazimura kugira ngo zigabanuke ikindi twasabye aborozi kwita ku nka zabo kuko uragenda ugasanga inka yarayiriwe umushumba ntiyarahari ntabari bahari bari bigendeye kuri centre baziterera niba zanatabaje ntibazumvise minota iratujyanye tugiye gusoreza ahangaha ubwo muzagaruka twongere tuganire ariko niba hari ikintu mwari mwateguye kubwira abakurikiye Radio TV 10 tukaba tutakibabajijeho mwakoresha umuntu umwe murakoze cyane ibyo nari nateguye ni nibi mwambajije urakoze kiriya kijyanye n'aba baturage bavuga ko kiriya ni rwiyemezamirimo wabakoresheje noneho aza guta imirimo ubwo rero ariko abaturage bo barakoze kuko ibyakozwe byo biragaragara hakabaho ingorane zo kuvuga ngo ese wowe akuri mangahe gye yandi mangahe uri yandi mangahe kugira ngo inventaire ubundi bushyashya birumvikana nibyo bimenyetso babasabaga kuko kuvuga ngo andimo 100,000 ntibihagije ugomba kuba byibura ufite ibimenyetso impamvu ari 100 atari 50 icyo rero ngira ngo nicyo babasabye ariko ubushobozi bwo kubishyura ubu burahari leta yarabutanze ndetse ubwo biduhamagariye kwihutira gukurikirana kugira ngo ibyuzuzwe bwa abaturage bahabwe amafaranga yabo byibuze bagaragaje ibimenyetso babone byabo hasigaye bagaragaza ibimenyetso wa munota wo kuvuga ibyo tutababajije yego ibyinshi byavuzwe ariko nagira ngo icya mbere nshimire abaturage bacu ariko mbabwire ko dufite uru rugamba cyane cyane hari ibibazo bibangamye cyane biremereye harimo iki kibazo cy'imirire y'abana iki kiraturemereye nicyo nayo ngiye kugeraho hari abana bataye ishuri nta mwana dushaka ko ati ishuri ku mpamvu iyo ari yo yose twavuze ko agenda akicara mu ishuri
yambaye uniform atayambaye yambaye inkweto atazambaye yari icyuye school feeding atayishwe nagende yicare mu ishuri noneho mwarimu umuyobozi w'ikigo azi tuvugane nk'abayobozi tujye gushaka umubyeyi we tuganire kuko umwana siwe wishyurira minervale siwe wishyura gahimbaza musiki siwe wigurira inkweto siwe wigurira uniform ntagere rero ukoma koma umwana iyo ni clip baze dasite barayibonye byose bicyamuka umwana yicaye mu ishuri yicaye mu ishuri reka tubashimire cyane guverineri ntara y'iburengerazuba habitegeko François nago twakubaje ukuntu winjiye muri politiki tuzabikubaza ubutaha akanya karambo kandi uko akare kanyaruguru kabaye akambere mu mihigo ukayobora turifuza ko ni ntara y'iburengerazuba yose yazaba ya mbere guhura na nyakwa president wa republika wumvishe bimeze bite cyagiye wa mwabaye ba mbere tekereza nawe uko uko bimeze ni by'igiciro kinini cyane ni ishema ariko ni igituma cyateraga nticyabura cyabura kuko wibaza byinshi muri ako kanya gato hari byinshi bi nyuma y'iminota mike ariko yitoruna mu mutwe wawe nyuma y'iminota mike wumva umenyereye nyuma y'iminota mike byishimo biganza adrenaline ibyo bindi ariko nyuma bikagaruka hizese mujye muhamagara na se kuri phone reka dusoze twabikiriye cyane urakoze cyane kabisa abakunzi ba Radio TV Ten mwakoze gukurikira ikiganiro habona nyuma Pascal mushimire wasandi mutuyeze twafatanyije gutegura ndetse no kubagezaho iki kiganiro bashimire namwe mwese nshimire ekipe technique Sam wari turi mu bitugwa yoboye ikiganiro Bertrand wari uyoboye ku buhanga bw'amashusho Charles ku buhanga bw'amajwi Divine ku buhanga bwa radio namwe mwese mwakuri iki kiganiro tubifurize kugira icyumweru cyiza ikiganiro abona naho ku cyumweru gitaha mugira amahoro y'Imana.